nibyo nyine babiciye ngo banzure bavuga ngo wh pee ni inkuru <laughs> mbona kuri arjzira aifo i the ed s cables etiolee uh -uh -uh -uh. Cable some observer sas it may be the hootsth says it was an acidentipua abandi bakubwira ati ''shaka byakozwe n'abahuti'' abahuti ni hatari ikibazo ejo cyaranguze ndapfukase ntareba kuri rezo zo muri yo nkoresha amayiniternete menshi bafite eyateri bafite abandi bafite kanari kubera udukora dukora nyine rebye nsanga interineti ashwikwiramo ngira ngo reka ntuzane ayironi masike komeza wenda n'ayo bahuti bazayicyo bazara sa satiriti se ubwo ubushobozi baramufi byakowa n'abarusiairan yabibaha ya bakayian w yaea kitenoo ybantu bazi baziko yakugera tekinoroji yo kurasa muri serebreya bintu byose bingana kuza gusa usasi niinyoni zateye nsomea ubutung ukundi ntambara na ndakubwira muri afurika kubwira ibyaho harim korore reo amek koroyamarangi meza nkuiaeobadufitiye bakaba guhera ku itariki ya mbere mata uyu mwaka baragabanije ibiciro kugerakuri 5 k ijana mu marangi yose ya prmim uh, niukuvuga uh, silk e, inil irangirisigwa imbere rikaba ryakozwa n'amazi niskandi kagmanuimerere waryo hari wethegad ryo nirangi risigwa hanze ridakangwa n'izuba cyangwa se imvnimt Vin amarangi asigwa kuri za plafond yaba izisanzwe cyangwa se iza gipusamu kimwe n'izindi porodagiti zose rero za ameki korori amarangi yabo ntabwo avangirwamo ibindi bintu byose cyangwa se ngo avangishwe intoki n'ibindi bintu bituje ubuziranenge kuko hari imashini yabugenewe ndetse na tekinoloji igezweho porodikiti za ameki korori ziboneka hose mu gihugu ku buhagarariye ameki korori ndetse wanabasanga mu cyanya cy'inganda i ku ruganda cyangwa se uhamagara itatu gatanu mirongo irindwi ubundi asigaye bakagufasha amarangi meza cyane akakugeraho hano hari umuntu arumbuye ngo tuzajye tubafasha mu kiganza cy'ibyasozi mu nyamakuru ngo gice no kuri interineti n'ahandi ariko kiba kiri kuri tunini ushatse waba kurya kuri tunini ariko guhera mu kwezi kwa gatandatu twagishyira no kuri yotube guhera mu kwezi kwa gatandatu birashoboka kubera impinzi ko eee guhera mu kwa gatandatu byo birashoboka ngo rero niyihangane saba hanyuma ntogera kubwira ko ibintu bishoboka cyane ibikomoka ku matungo nk'amatama agindagara inyama amafi ndetse n'ibindi biba bikungahaye ku ntungamubiri utasanga mu bindi biribwa kandi nta bindi biribwa bibisimbura uko byagenda kose zirikana ko bitaribwa ku minsi mikuru gusa cyangwa se ngo binavugire kugombera kurya byinshi cyane kugira ngo biwubatse umubiri oya jya ushakira umuryango wawe wikomoka ku matungo bijyanye n'ubushobozi ufite kandi ntibikabure ku ifunguro ry'umuryango kenshi gashoboka ni ubutumwa bugezweho n'umushinga orora wihaze uterwa inkunga nayo iiyo birya ku matungondagaa ndazirya aikozi koabantu batazi yuko indagara hey. zifite intungamubiri nyinshi cyane kurusha abantu bave munenesi mu, hey. fata indagara niba udashobora kugura ifi gura indagara nayo ni ifereka nayo ni ifi ni agafi gato ni ka peti pasoni ni ukuyu buzi b'ifi bumve ibindi ariko hari ibifi binini byiza biribwa reka ubushobozi bwo kubigura hari igihe bugorana ukirindagara rero kirindagara hanyuma muri izo ndagara urya rero hari sositomati nziza ushyiramo ibintu bigahindura isura n'utuboga n'udukaroti n'iki byose urashyiramo sositomati nziza cyane ya sawa itubuka inyanya y'ijana ku ijana kandi irahendutse inaboneka ahantu hose hashoboka ariko kuva kurangurane zeru karindwi umunani itanu gatatu

cy'ibihumbi bitatu by'amadorari kuri bizinesi ijana rero hari icyo usabwa kuba ufite igitekerezo cyangwa bizinesi itarengeje umwaka umwikora umushinga ugomba kuba ufite agashya kandi ushobora gutanga akazi ku bandi hanyuma kandi kwiyandikisha ni kuri wa eshatu akadomo tefu konegiti akadomo komu ariko abantu bakwikuza hano bagasobanurira ibintu ndaza kuvugana na piyesi turebe ko twabaha ikiganiro bagaza bakabisobanura ariko niba hari ikintu gishimishije ni uku urubyiruko guhabwa igishoro uubuuooa uabahuy urubyirukoubwaryo gishoro baranakigendana ikintu cya mbere ku rubyiruko gikomeye no kugira kugeza u munsi wanone niba hari igihugu kimaze gucubujija ari u rwanda ndakubwiza ukuri urubyiruko rwacu icyo turusabani kimwe ni ukuba tv niugushyira no imbaraga hamwe mugashyira mm. ubwenge hamwe

cyatumye none rimwe na rimwe urubyiruko rwinshi rujya mu kwiheba ariko ubungubu urabona ko hari gahunda iyo ugiye kureba uburyo bangaca umuntu ukibaza ngo exiperiance rakata exiperiance yari yabaye exiperiance exiperiance werabonetse ni nka bya bintu byo kuvuga ngo ngo uyu mukinnyi ngo sinamukinje nka exiperiance azayibona rero utamushyize mu kibuga se hano umuntu waba atari ku ishuri ryitwa exiperiance niriye haguri babo buriya kakabaza akabazo k'amatse wemera yuko urubyiruko ubwarwo ruba rutaragira mu rwego rwo kwangira kugereranyije n'abantu baba bafite ibibazo nka miliyoni mm. buri uribu ukiri urubyiruko eh. inshuro wararaga ku kazi zangana gake uri mu gukora kandi bataguhemba wat, ova time eh. ariko ukumva ufite ubwo bushake bwo gupusa mm. uzi ko nigeze gukora iminsi itatu ntaryama biba ari kwiyahura ariko narakoze tu wiyahura ariko none se byarwaye iki wenda byatumye mbundi buno munsi ariko uzi ari njye ufite agahigo ko bigera gute nko gukora igihe kinini ntahembwa amezi mirongo itatu n'atandatu kugeza udahembwe gusa ntarengwa kujya kuyishyuza narabiretseko iyo banyishyuza egisipeliyanse bambaye umenya ntacyo nari kubishyura burya hari igihe ureba ibintu uriya njerekani ubwiza ukuri wenda tujye tuganira riyaliti hari ahantu bigera ukavuga uti wowe ubwawe ku giti yawe umutima nama wawe ukakuyobora ikintu kimwe ukakubwira utariko niyo kujya gusakuza muri ibi bintu ubundi ntaretse umwanya ndata urangana iki waretse nkagenda nkajya kugerageza ibindi buriya njyewe ndabikubwiza uko kuri hari ikintu nticuza pe kuba ntaragiye mu rutonde rw'abagiye kuregera ibindi byose ntabwo mbyicuza kuko egisipiriyanse navanye mu masomo navanye reziliyanse nahavanye uyu munsi wa none ntabwo na miliyari y'amadorari ntabwo yayishyura kaho rero turabisanga umuntu agize ikintu bagamugaye abana bamwe ku by'imyitwarire mibi baba bateze iminsi ababyeyi umuntu agaye abakwe bamwe na bamwe bashaka abagore bagendeye ku byo bashobora kuzakura kwa sebukwe ubwo rero ni ubujiji bukomeye cyane niba ushaka umugore ukaba ushaka na none kuzazungura so bukwe uri umukwe w'ikigorya aha musore turamumeshye ngo nta muntu niga akamirizo ry'ubugoro baraburya ye baba we bamujyane sahabereke Prime Life Insurance horayiti ngibyo rero nkuko hanyuma dusasire iki kintu nk'iyi minsi mu baturanyi ahitwa i bujumbura hamaze iminsi amagare ndabona ubu huye ngaho muri gare ngaho hafi ya polisi ngaho he hose mu mihanda none ku minumaburu yundi yavuze ko ari u rwanda ntekereza ko ibi ni ibintu nifuza ko tuza kuganira n'impuguke sadati ariko reka mbaze mbivugeho gato ibi bintu biteye isoni pe kuko ngenda tekereza yuko igihugu nk'uburundi siriyasire ubuyobozi bwacyo gifite interigenci sibyo gifite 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 ntabwo cyari gikwiriye mu by'ukuri kwihunza ibibazo gifite kirabizi yuko gifite abantu benshi urumva batemera ubuyobozi buriho gifite inyeshyamba bahanganiye muri congo mu misozi miremire urumva turumvikana ba reditabara bazi aho bari buri kimwe cyose hari inyandiko umuntu yakwereka zanditswe z'iperereza z'uburundi zemeraho reditabara n'imikorere na fungisiyonoma yabo bafite kwa musore ibingibi abantu bafate neza bafite abatishimiye uburyo ishyaka rya gato gatorwaza rifashwe kandi ryari rifite abarwanyi bahuranye mu ishyamba n'ibindi urumva neza harimo kugeza undi munsi wa none wenda bari bashyigikiye generari bunyoni batanyuzwe n'uburyo bayiterete hari n'abatishimiye situwasiyo ikomeze mu burundi ntekereza rero ko ibi bintu byo kudashaka gufata risiponse no kureba umuzi w'ibibazo mu buryo bwagutse ukabita ese inyungu u rwanda rwaba rufite siriyasine zo gukora ibintu navuga biri kipu cyane biri kipu kipariko byo guteza enisekirite igihugu cy'abaturanyi cy'uburundi yabariyihekereza yuko iyi politiki ya cyana ikwiriye kuvaho abarundi ubwabo bakeneye kumenya ukuri kw'ibibazo bafite biri sosho ekonomiko andi politiko yewe na sekiriteri ibazo biri secyuritirwise apana gufata ikintu cyose kubona niwe kugikontininga ukavuga ngo ni u rwanda muri ibi bintu rwose si mbona mukuri kw'imana isumba byose uburyo nka buriya buri kimwe u rwanda rwaba imvurovudi mu bibazo nka biriya biteye n'isoni siriyasire kuba abarundi n'incaryenge bamwe na bamwe bashobora ku ibibazo bihari bakabibona ibi ni ukwihunza ibibazo turumvikana ibi ni ukwihunza ibibazo ntabwo mbona u rwanda rushobora kuvuga ngo rugiye kujya muri niba nabyita ibikorwa bigayitse byo kuvuga ngo ngo rugiye gutera amagrenade y'ubujumbura senesana amapana yasubiye munsi wa none wirengagije ko hari ireditabari ushobora kubikora wirengagije yuko hari abayoboke ba gato rwasa nabo batishimye wirengagije yuko aba bajenero bamwe batishimye nabo bahari wirengagije yuko uretse gato ndacyakomeza wirengagije yuko n'inzego z'iperezida z'uburundi zishobora kubikora mu rwego rwo gukara kinga n'abandi ariko abasesenguze n'ibyo bari kuvuga bamwe na bamwe aba ngaba bari kuvuga nk'ibyo uvuze bati inzego z'iperezida nazo zishobora ariko hari n'abandi bari kuvuga ngo buriya ngo u rwanda rushobora kudisitabiriza uburundi kugira ngo uburundi bubeforose gukura ingabo zabwo muri congo ingabo ingabo z'uburundi kuba muri congo ntabwo ari menas ku rwanda atorokuko icyambere si intekereza y'uko ingabo z'uburundi zigeze zirenga teritorari y'aho zifitanye amasezerano gukora ngo zize mu rwanda icyo ni kimwe nta na rimwe ingabo z'uburundi zamuramutegetse hano yo hirya yu umutegetsi uriho ibintu byakozwe kweri birasaba ko mva kuri mikoro nkazana none kubitekinika tekinika buriya niko biragiye ngaho umanuka umutegetsi yari kuvugira mu bikombe umutegetsi mu bikombe

ubu mu iseka imanza irizote haba ari kubona ngo cya tweki ninde wishyende bisa rwose ariko ubona ko abantu turutanwa ntibyumvuga aya niyo amezi rero ntashobora kujya kwishyuza mutabare kawe yonyine mpabona ashaka igana gutegetse uwari ufite ariguma yeze ariguma narifite ni uburyo bwo kuvuga ngo ingabo z’i Burundi zagiye muri kongo ni uburenganzira bwabo bugukorana n'ubu bashaje ubu usaba apfa kutamenya kumenya limitashoni zabo ni he tutarenga nta nubwo ntekereza yuko ibyo ngibyo ubwabyo uyu munsi twabibona nka tereyiti ikindi cya kabiri tumaze iminsi tubona mu by'ukuri mu bitangazamakuru by'i burundi abaturage bafite ibyo bataka byinshi wabikomezagaho ibibazo by'ibura ry'ibitoro ubukungu bwagiye hasi guhungabana ku ifaranga kwabo reka nkubwire buriya mu bantu ba mbere ntekereza yuko nkunda

cyane hari ubwabyo biragaragaza ko arikoe dpaysis yaspizeui iyi minsi usanga no, ari defensive mm. mm. biragaragara yuko asa nkaho afite ikibazo gusobanura cyane no guhangana n'ibindi biraho ngawo ntekereza yuko simbizi ariko poitica hari ikintu kitagenda muri neste mm, politician nabo badahuza bareba muri seneri ibi birashoboka ibyabaye burundi rwoseh kisyaka ryaosnided ashie wabishakira ahantu heshi ubwo ngehe niko mbibona ariko ku rwanda wenda turabigarukao baze utwibwirira amakuru anea byentro ari nabyo mperaho n'ubundi

ndtegeko ni nako rero ministiri w'ububanyi n'amahanga w'ubwongereza yavuze ko kureka kugurisha intwaro kuri israheli uh, ngo bishobora kongerera imbaraga hamasi ntabwo ari kwemeranya na, na politiki ya leta zunze bumwe za amerika avuga uh, ko mu gihe barasa kuri rafa amerika yavuze ko ngo izahite bahagarikira inkunga ariko isi iraheri nayo iraritsira ivuga ko ibyo bitazayibuza kurasa uko byagenda kose ngo biteguye kubikora bonyine hanyuma rero nanone isi iraheri ikaba isabye abandi banyepalistina mu mpera z'icyumweru twashoje babarirwa mu bihumbi kuva muri rafa kubera ko mu gahunda yo kuharasa n'ubundi ikomeje ni nako mu gihugu cy'uburusiya perezida vladimir poutine ari guteganya gukura mu nshingano minisitiri w'ingabo serivisi go kubera izabukuru kubera izabukuru sheyig we yarashaje ntarashaje umwaka mirongo ariko si uko nta cyane mirongo itandatu n'irindwi buriya arakuze ariko nanone kugeza uno munsi arimo arategura igisirikare gishya kuko ntuzakureba nk'ubungubu uwo bahaye kuyobora operasiyo zose zo muri ikirere cyane cyane mu gace ka karikivu ni umusirikare w'umujene kabisa sheyig we yashobora gusimburwa na andi fayibure kyabarizwaga n'ubundi muri eta majoro hariy ubu ngubu rero ibitero bikaba binakaze cyane cyane mu mujyi wa karkiv binagaragara bikaba bije nyuma y'aho ikrene yarasiye mu mujyi wa beligrade wegereye umupaka uburero bakaba bavuga yuko bagomba gufata umujyi wa karkiv kugira ngo bigizeyo kure ku buryo ubushobozi bwa ikreni bwo kurasa <laughs> ku butaka bw'uburusiya buzabarimite ubu rero bakaba batanga icyo bita ofensivu ntabwo ari ukurasagusa ibihombe abasirikare buts on the ground ibi rero bikaba byatumye vodimir zeresi ikavuga yuko agiye kongera abasirikare bo kureba uburyo bakumira ibyo bitero by'uburusiya bishya ariko anavuga ati turishimira ko intwaro zimaze kuhagera ariko dufite ikibazo gikomeye abajya ku mirongo y'urugamba bo barahari intwaro zirahari ariko abazikoresha bya bisigo by'ibyo ariko nibyo dana ibya bisigo neza n'ishi abantu niba bakenewe n'intwaro zikenewe ibintu bimeze ariko wabonye urabonye nuko mutabyitayeho tariki icyenda z'ukwezi kwa gatanu icyo bita umunsi wo kwizihiza itsindwa burundu ry'abanazi wabonye uko bagaragaje na nabya bitwaro bya salomat byaradefiye ngira amyereko yabo bigaragara yuko nta n'umwe ushobora kuba ari kure y'ibiganza byabo mu gihe basoza intambara iri ni kiriyeri ikindi isi irahiri yerekanye ko idatinya amerika ku isirayeri y'ubwayo irihagije ntabwo yihagije gusa isereri ni iyo amerika ubu ntibanagushuke uyu munsi wa none twigaragambye ubona muri amerika n'ibindi ntacyo byakora kuri gahunda ya icya mbere ekonomi y'amerika iri mu biganza by'abandi mu biganza by'abajura ntabwo yabaye intwaro zose nkubaze tekinoloji izo nganda zikoremo intwaro icyo bita tekinoloji debaze bayivanaho iyi ni abayehudu ariko nkubwira nigeze kugira amahirwe yo kugera ahantu hitwa sirikoni vare uramutse ubunye abayahudi bari muri sirikoni vare ntiwakumirwa muve muri ibyo bintu amerika ubwayo mushobora kubona ko uriya mubona ari bake ariko ndakubwiza ukuri bafite ubushobozi bw'imitekerereze ku rwego ruri hejuru amerika uyu munsi wa none ni ukwirinda igitutu gusa ariko ntabwo nabona amerika yima israel ntwari zo kwirinda ibyo ndabikubwiye simba n'ubwongereza bwadekaraye leta yabaye mu gihe cya afa barafu icyo bita barafu dekararashoni urumva uyu munsi wa none bavuga ngo israel ngo barayitereranye guteza ariko banabishimangiye reka nk'ubwireye ibyo bireke nanabisubira buriya ntureba na buriya burusiya bwigira kuriya babuvura demiri putinese n'ibandi ugeze bose uburusiya burasa intege za israel muri siriya kandi bufite ikirere ntibakanirase bakakorodinatinga ntibyanzwe ntibagushuke ibyo ndabikubwiza ukuri isirayeli ni igihugu ko kiri navugako kiriteakuisi muri n'ibindi ibyo utabyemera inovation nindiutabyemeausegteri zitandukanye kugeza no ibyo ibyo rero bireke iyo reryoieeeudukino twa politike ariko rialite turimo turayireba turayirebatwikomeeze indi ikindi kint buryo kuri iisirayeli yafasha ikintu citwa sympathy ifite abasempatiza positive positive yes. cyangwa uko bishaka byose sibyo yes. ifite positive sptzmbeshi <coughs> dushingiye ku mwami yesu kristomatekayuburetse ah, <laughs> gatoya ngo aba bantu bafite abahanga bakoze ibintu byabo ariko komse nzafate umunsi wo kujya gusobanura muri ayo mateka guhera imbere y'ivuka rya yesu kristo ariko kuko no mu gihe cyabo uyu wese urahabwiraga ngo amerika biba intwaro intwaro zose bafite tekinoloji ari bo bayideveropa ntabwo si bo bacuranye wowe nubwo batazicura ku butaka bwabo bitewe n'imiterere y'igihugu cyabo ariko tekinologi uba wambwira nka biriya rokimatiniriziyoni wadi nti bandi bari ni ni wowe ze izo ntuzo zuze icyo bita iyo tugiye kuvuga tuvuga ntuza tekinologi uburyo bayideveroputi amaporototayipi y'ibyo ibyo ngibyo bavuga bakora ese wajya aho atakarakara bavuga baydeni ntanabitinyuka bizamugwa nabi twikomereze arashaka kugira ngo wenda akine akire amatora arebe ukuntu abikinamo ariko ntabwo byakunda ni nayo mpamvu rero abantu bahise batungurwa no kwibaza batasenyeri keretse buriya ko israel benyaminetse buriya ni umufana ukomeye w'umuntu witwa turambo mu mashyi no mu mudio ibyo ndabikubwiye kimwe n'abajwifu benshi buriya babona taramp nk'umuntu ushobora kubafasha muri gahunda zabo kurusha undi uwo ari we wese nyamara rero ashobora kugaruka ejo bundi ahubwo yanagaruka yanagaruka n'ubonye inkiko n'ubwo zimugera amajwi ariko n'udukino twa politiki twabonye turi aho ngaho kandi mbona nk'ubwizikuri n'imvuga ibintu muzajya mubifata uko mubishaka mbona kurinda imuka kwa amerika kwegereje kuko izi politiki barimo gukina kubona abantu nk'aba ba turampu britam zabo n'ibindi bitwara ko igihugu kigeze ahantu hagoye pe amerika igeze nko muri cya gihe si byo umuntu witwa mikayeri gorobakevu yazaga azana politiki byitwa niba ari ibya perositireyika n'ibindi nk'ibyo ngibyo niyo soviyetike yose akayirinda imura akayikubita hasi ni uko abanyamerika badasoma amateka si byo ikintu kishe iniyo soviyetike ni ibitambaro bya kenyege yagiye kurwana muri afganistan amerika igakora porogisi babo ba bamujyahidini n'abandi mu gutinda kwabo baza kwisanga igihugu kitagishoboye kuba cyamenya ibyo byose uyu munsi wa none ugiye kureba intambara yo muri kereni ishobora gusiga icyitwa neto ni amerika bisenyutse burundu uko ikomeza gutinda icyakarya na papa yohana paul kagame na ba senyuro rusiyo biravugwa nabyo ibyo ni bamwe mu bantu bari bari aho ngaho mu myemerere n'ibindi byose kuko ni umunyaporonye umunyaporonye ibyo ni ibintu bavuga ariko ibyo ni sofuti kuko indyo sovietsi iri gusenyuka kwayo byaragaragaraga byashingiye kuri politiki zidashinga icya kabiri bari bafite ubutegetsi buri twomach centrarized ku buryo uburusiya bwatangiye gusenyuka guhera na kuiniyo sovietiqe guhera ku rupfu rwa staline sibyo waje gusimburwa sibyo waje gusimburwa ibintu byo byose biba bikoraga ku giti cye ku buryo bu, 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 butari centrarized waje gusimburwa nande ndumva yarasimbuwe na nikita kursceve sibyo mitiwikurisikevu nawe ntabwo twamubara urumva ntabwo yari umurusiya nubwo na nubwo na sitari atari umurusiya yari umunyajogiya sibyo ariko uko biri kose yakuriye ku birenge byande bya renine sibyo buhoro buhoro aza gukomezwa cyane no gutsinda abandazi mu ntambara kabiri y'isi igeze noneho aje gupfa ubu ko yapfuye amarabira yapfuye nta n'umuntu uhari kuko yaribanaga yari yaraciye umuhungu we yafatiwe ku rugamba buriya ni kintu namukundiye umuhungu we yafatiwe ku rugamba yari suriye tona abanazi bari bayobowe na hitirere bamwandikiye ati regele bavuga bati ntibeshanje barekure marishari we wari warafashwe kugira ngo nabo bamuhe umuhungu aravuga ati ntabwo nagurana urumva suriye tuna na marishari ni mu mwice uruhare uko umusuzuma ati ibyo byabara agasuzugura ntizirimo kumva ibyo bintu hanyuma ndacigaruka kuri icyo kintu avuyeho ubwo ngubwo aragiye si sibyo haje umunyayikereni ni kitakurusi kevu buriya na biriya bya kiremiriyaje kuyitanga nka kadu bitemejwe na duma ituma nini n'ikishinga amateke ya rusiyerumva heregenda gutyo hari avuyeho haza uwitwa bamwita gande ikirimeri ijana na mirongo bibiri na cumi na kane buriya yasize yatanzwe na nikita korosikevu ni ibintu birebire tutajya mu mateka nk'ayo ariko uyu munsi wa none ndagaruka kuri icyo kintu uyu munsi wa none ibyo tubona ibimenyetso byo gusenyuka kwa uniyu soviyitike ni ibyo teke turimo kubona muri, am, muri ampira y'abanyamerika nuko abantu bamwe batareba batabibona amerika nicyo gihugu gifite infresion iri hejuru kurusha ibindi nicyo gihugu gifite <coughs> umwendo ukabije kitaba kuba ari iki citwa igihugu e kiri sovereni ibyo e byose abantu barabibona usibye ymayeri ya... <coughs> <Osibye ya> <coughs> <coughs> bakoze nawe kubwira isiwe na bwira nta amerika ikibeshejeho ni abavunjayi ntabwo ari ubucuruzi ni ubuvunjayi kuba bakibona ko idolari iri hejuru y'ibinyabiziga bapurintinga ibipapuro gusa imyenda yabo bagapurintinga bigateza imfulesheni shagarabagara ariko uyu munsi wa none nta nubwo bafite n'aba ekonomisite no kuba idolari ryabo ritangira kugenda rigerwa amajanja urabona izi kereyasiyo y'amatsinda yandi za burigisi n'iki ibyo biracyari bito cyane kuba bya hari cyari bito ariko ibindi bikomeye nibyo turi mu kubona uyu munsi wa none ntago mbona umunyapolitike ushobora kuza gufigisinga ikibazo amerika n'abambari bayo n'isi bafite nuko abantu batajya bibona hari igihe na bo ubwabo bajya binyuramo bakabivuga urebye burya ni uko mutajya mukunda gukurikirana amakuru amakuru hari igihe abivuga kuko nawe urabona agasanga fitira hir ntayo ese ko iki amerika ikunda kuvugwa cyane nk'uko uri kuyivuga ku gihe cy'abademokarate y'abademokarate bafite ubutegetsi reka ntabwo nkubwira ibyo ntihata wibeshya ni icupa gusa rihinduka ariko byere kumara ya yindi amerika ntabwo iyoborwa n'abademokarate yawe n'aba repubulike ahubwo nanjye nsige niba zikina insuma politiki yabo zirasa ntibazagushuke ni izina gusa rihinduka urumva amerika isa nk'ayo uyoborwa na kongere ese ibyo iki ni ikintu kiri aho ngaho ni ukuvuga ngo uwo ari we wose ashobora kuyobora amerika ariko kugeza uno munsi wa none things are beyond repair mbara nibaza ikintu gituma emmanuel macron we buri gihe ugaragara ariko kugaragaza ibintu akavuga ati nyamara ntitutabikora gutya tugakomeza kugenda inyuma y'aba bantu natwe tuzarinda impuhwe none amerika iyo ibibonye ko abivuze yita twa twaduga utundi duto tw'iburayi natwo bakamwataka bakamugira nk’umusazi cyane erega eriga furanse furanse ni mbere na mbere nibyo mbabwira ko iyo utazi amateka nta nubwo wamenya politiki aho ziva zikajya nacyo kintu abantu benshi bajya bakunda kwibeshaho bakareka kuba abanyeshuri b'amateka mu gihe bafite imyanya politiki aya niyo nama nagira aba bavandimwe b'ibihugu duturanye nyakubahwa neva na nyakubahwa kirombo ubufaransa ni imperio power sibyo ni puissance y'isi mu bihe birebire ubu ubufaransa buri mu bihugu buri byafashije amerika kwigobotora bongereza ibyo e, sinzi nibo mubizi mm. turumvikana kugeza uno munsi wa none rero dushingiye kuri revolution farancaise abanyamerika muzarebe ikintu cyitwa bostoni ti pati aho byahereye abongereza abanyamerika barakara bagatangiza intambara ku kwivura abakoloni babongereza turumvikana icyo gihe rero ntago amerika iza kuba puwisansi si indi iburyo mu buryo uburyo yakuzemo n'ibindi ariko nyuma y'intambara ya kabiri y'isi buriya abantu benshi bajya bibeshya ari nacyo kibazo kinakomeye abantu bajya bibeshya ngo ari ubufaransa ngo ubwongereza ngo baretse gukoroniza ibihugu ngo kubera bumvaga ko igihe kigeze ku bihugu byigenga no barirukanwe birukankwe na bande ibyaha ibihugu byagiye biva gukoroniza ibindi ni ukubirukana ntabwo ari ukubakora inyuma bagize birukankwe na bande reka reka ni ho gushuka reka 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 mbaze gusobanurire mbaze muzajya mwitonda bariya bantu mu masezerano yasinyiwe mu bwato ndumva hari ntabwo ari ni turumani ni rusiverite ndaza kureba neza si ibyo hagati na cya kira n'abandi icyo gihe bari ba icyo gihe ubufaransa urabizi ko norimande abadage bari barayikandagiye n'ibindi amasezerano yabaye babwiye yuko badashobora gukomeza gukoroneza ibihugu badashobora nabo gusekuringa aho bari amerika itanga kondisiya imwe gusa yuko ibatabara ibaha biriya byose yabagurije kuko burangije kwishyura ejo bundi nibi, n'ibindi nibi, bihugu bitandukanye yuko bagomba kurekura koroni zose bafite bakareka amasoko abafaransa bose nabongereza urumva n'abandi bari bahari muri utwo tuyira icyo gihe rero nibwo ibyo byari muri ayo masezerano niyo bataza gutangiza kurwana niyo bataza kubigenza gute kubera amerika yari imaze kwinjiramo azi woridi supa pawa nk'umucunguzi nk’ibindi byose bagombaga kureka ibihugu bikigenga bagasigara bafite umutwe wenda mushyashya niyo koroniyorizimu kubikoroneza mu bundi buryo no kubivangira mu bundi buryo ariko nanone ku ruhande rumwe ari nayo mpamvu buriya bihugu nabyo ekonomikare birakoronejwe bajya ahitwa niyuhampushiya ahantu hitwa buritoni niyo mpamvu izi sisteme moneteri z'isi new wordwoduburyo wabaye fogid mu kureba capitalism kugirango ikuzwe n'ibindi n'ibindini ukuvuga ngo ibyo tuvuze rero izo britin wod systemretse buretse gato utaza kumvangira mbaze nsoze icyo ngicyo rero icyo gihe ni nabwo ibi bihugu byose byashyiriweho wese za prime mars by'uburyo bazabivanamo ariko bisigara nabyo burya bidafite ijambo rikomeye mu bwigenge nk'uko byabikoraga mbere mu bujura bwabo n'ibindi abanyamerika barakomera bayobora isi mu buryo bushoboka bashyiraho uburyo bwo ku ibyiza byose ku byiha n'ibindi byose bariya basigara hari izamisi zirukanka inyuma y'intara ivuye guhinga bavandimwe aya yaba amateka maremare byansaba undi munsi ariko nashaka kujya nkwereke yuko uyu munsi wa none ubufaransa bufite hanyuma byita nositaliji muri za mbaraga za bwo makuru ararota muri iyo makuru hari urukumbuzi rwo kwibuka bya bihe by'ubufaransa bwa na kwibuka ibihe by'ubufaransa bya ruwisesi kwibuka ibihe by'ubufaransa byabitwaga ba foro kwibuka ibihe by'ubufaransa bikomeye uyu munsi rero makuro nk'umuntu w'umusore ugifite amashagaga arareba mu ndorerwamo z'amateka akabona ubufaransa aho buri ari nka ari nka kari k'inyoni kari mu giti cy'inganzamarumbo uyu munsi wa none niba hari ikintu cya mbere gikumbuza ubufaransa makuro ni ibyakozwe na Putin arimo arareba ukuntu uburusiya busubiye muri gorore akavuga ati ''igihugu cyari cyarasenyutse ni gute kizutse'' akabona yuko gukorera mu kwaha kw'abanyamerika bitatuma ubufaransa buba eat izo patani ziri politike zisingiye ku matekaeukuntu amateka ife napolitik akongera akareba umuntu witwa eridoan uburyo asubije turkiye imbaraga zenda munsi wa none arimo arareba ubushinwa gashinj impinga kuva ku bantu bicwa n'inzara bajya kurya ibihori bakora ibiki abashinwa bari ibihore barya ubunyoni bwose bigeze ahantu polineshoni itagishoboka kubera inzara turumvikana niba usubiye mu mateka abashinwa bagabweho bakororezwa n'abayapani baraswa n'abongereza barabakororeza bati bose ariko ukareba ubushinwa uyu munsi aho uba ibyo byose biraza biga perituba makro akabona ubufaransa igihugu cyahoze gikomeye kidafite akabona buriho burasuzugurirwa muri nigeria sinabogusa akabona burasuzugurirwa muri mani akabona ahubwo budashobora no kongera kwegisista nka puwisansi ukundi kuko bari muri sharo igicucucucu cya puwisansi amerika hari ibintu ujya mwibeshye buriya niba uzafate ngo mu ahubwo ni ubunyapolitike w'umuhanga ariko usa nkaho arimo yoga sibyo mu mazi magari atabona umuntu ushobora kumufata ngo amuvane muri icyo kiyaga arimo kogamo arareba ibyakozwe na ba Putin agasanga impamvu babikoze ni uko batarimo kwaha kwa amerika arabona ibyakozwe n'ubushinwa bwa ba shijimpini bakabona politiki ya mahoze donk cyamani bayirabura ibyo byose akabona yuko babikoze ko batari mu kwaha k'undi muntu uwo ari we wose yareba akabona ibyakozwe na na erorogani akabona yuko nubwo ari muri inata ariko tigeze yemera kujya mu kwaha k'undi muntu reka nta muntu uri igihugu kimaze gukura kirahaka nta muntu nta puwisanse n'imwe nta gihugu na kimwe kitakwishimira kugira imfururanse ku kindi turabigarukaho mu kanya bayi apapa ragadi jya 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 dufite ubutumwa gusa hari ubutumwa bwinshi reka duhere ko uru ngubu ruvuga ko uramutse ufite umusoro utamenyekanishije mbere y'umwaka wa bibiri na makumyabiri n'itatu utagomba gucikwa n'amahirwe y'imboni karimwe yo kwigaragaza ku bushake kugira ngo ukurirweho ibihano n'inyungu z'ubukererwe iyi gahunda yo kwigaragaza ku bushake ikazamura amezi atatu yonyine ikaba izarangira ku itariki ya makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi gutaha abashobora kwigaragaza ku bushake rero ni abasura banditse cyangwa batanditse bafite umusoro batamenyekanishije. abamenyekanishije umusoro bashaka gusubiramo imenyekanisha rya mbere bazamura umusoro bagomba kwishyura abakorewe igenzura odite ariko hakaba hari umusoro abagenzuzi batabonye abasoro ububasha bwo gukorerwa igenzura bwarangiye ariko hakaba hari umusoro bifuza kumenyekanisha kwigaragaza ku bushake bikaba bikorwa ku misoro y'imbere mu gihugu gusa ni ukuvuga umusoro ku nyongeragaciro teveya umusoro ku bihembo by'abakozi umusoro ku nyungu umusoro ku mutungo utimukanwa umusoro ku nyungu z'ubukode nindi ni ntabwo burebe imisoro n'amahoro byo muri gasuta gasutamariko igihe cyo kwigaragaza ku bushake n'ikirangira rwanda Revenue Authority izasubukura imirimo yo gutahura batarishyuye imisoro ibareba ikoresheje amakuru ifite n'ubundi buryo butari uh, uhari bityo umusoro ibihano n'inyungu z'ubukererwe kwigaragaza bikorwa unyuze ku rubuga rwa Rwanda Revenue Authority w cyangwa se mugane ibiro bya rwanda Revenue Authority bibegereye mushobora no guhhamagara kuri 30 hanyuma rero abagabo mutisiramuje n'abasore mujye kwisiramuza kubera ko ni ingenzi cyane gukebwa cyangwa se gusiramurwa bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida ku kigero cya miroada ku ijana ariko kandi bikanongera amahirwe yo kutandura indwara zifata imiyoboro y'inkari izandurira mu mibonano mpuzabitsina n'izindi rimo zirimo kanseri y'inkondo y'umura w'abagore ariko kandi n'ubwo gukebwa ari, ari ingenzi ntago bikuraho kwandura virusi itera sida uh, ntawo birinda ijana ku ijana tumenye ko wasiramuwe agomba gukomeza ubundi buryo busanzwe bwo kwirinda virusi itera sida ari bwo kwifata no kutishora mu mibonano bitsina idakingiye ubu ni ubutumwa rero bwa ministeri y'ubuzima ibinyujje mu kigo cy'ubuzima cya rbc ishami rishinzwe kurwanya sida abikorera mwese rero namwe mukomeze kuzirikana ko gusazana ishema mukwiye kubigira intego gahunda ya ejo heza kuisonga ikaba nye maze yasiriweoao muhembwa buri kwezi nkabandi banyamushahara umwihariko wiyi pansiyo ya ejo heza nuko itangira kakiri kare ku myaka yonyine uba watangiye gufata yawe mugihe isanzwe itangira ku myaka oandau parfom driving school Uh, iri ni ishuri ryigisha amategeko y'umuhanda n'ibinyabiziga aho uh, ushobora gukura kategori zitandukanye zirimo b uh, be cyangwa se eh, d kugera kuri f uh, pafom driving school rikaba ari ishuri ryonyine usangana ibinyabiziga bihagije kandi bishyashya ndetse n'ibibuga byo kwigiraho bigezweho utasanga ahandi uh, baganiro bakwakirana urugwiro uzabasanga ahantu hatandukanye cicukiro busanza nyarugenge gasabo gicumbi musanzwe bugesera rusizi na ruhango ushobora kubahamagara kuri 0 825508 cyangwa 88 09d gana apafm driing shoo uh, ishuri ryabaye ubukombe hanyuma serivisi zavuzwe haruguru zinatanga ngwa amanywa n'ijoro muri iki gihe cy'imvura nyinshi rero minisiteri yishinzwe ibikorwa by'ubutabazi minema Uh, yashyize yeah, hanze amabwiriza abantu bagomba gukurikiza kugira ngo birinde gukubitwa n'inkuba uh, nibogame mu nzu rero igihe cy'imvura irimo imirabyo n'inkuba kwirinda kugama munsi y'ibiti ni ingenzi iminara y'itumanaho n'amapiloni y'amashanyarazi ntaho byugamamo guhagarika gukoresha telefone ni n'ibindi bikoresho by'amashanyarazi mu nyubako idafite uburyo bwo kurinda inkuba kirazira kureka amazi cyangwa se gukora indi mirimo hanze nkokumesa kuroba no koga mu byaga cyangwa se pisine vakubinyamitene nukuvugaigari se pikipiki wihutire kugama munzu igihe urimo modokagenzura nibirahure byose bifunze kandi neza hanyuma muiimo irindabaku nyubako zanyu zihuriramo abantu benshi munafate ubwishingizi bw'imitungo kubindi bisobanuro muhamagare umurongo muhamagaeumunthyurwa ijana na mirongo irindwi Uh, mu mara kubikora gutyo muzaramba hamwe na britam ubu bukaba ari ubwishingizi bwo kwivuza bwihariye ku kumatsinda n'ibigo bito urahendutse cyane kandi uhitera mu bitewe no cyangwa se uko muryango wawe ungana uh, ndetse ukabasha kwivuza mu cyangwa se ubasha mviraaluaa kwivuzauta cyangase uri gihe cyo kubyara cyo kwivuza indwara zitandukanye aimo amaso idwaaaaindidetsubisingizibufasa mugushinguraii ufite ubwishingizi itabaimana ku bindi hamagara zero minani ibiri cumi cyangwa se mutwandikire kuri rwanda at britam uh, serivisi zo kurwanya sida ziracyatangwa kandi ku buntu abagana serivisi zo kurwanya sida ziratangwa kandi ku bitaro no kubigondera buzima hose mu rwanda izo serivisi zirim ubujyanama bwo kwirinda virusi iterasida kwipimishaguhabwa udukingirizo ku buntu kwikebesha ku bagabo no gufata imiti gabany ubukana bwa virusi itera sida abagore batwite barasabwa kwihutira kwipimisha inda bakimara kumenya ko basamye buri muntu wese by'umwihariko urubyiruko barakangurirwa kugana ibigonderabuzima mu gihe cyose bakeneye serivisi zo kurwanya sida ubu no butumwa bwa minisiteri y'ubuzima ibinyujije mu kigo gishinzwe kwita ku buzima rbc ishami rishinzwe kurwanya sida hari n'ubutumwa rero bwa komisiyo y'igihugu y'amatora ni ingenzi cyane ubungubu muri iki gihe rwanda rwitegura kujya mu matora, uh, uh, matora. harimo y'umukuru 'igihugu ndetse nabagize inteko ishingamategeko wari uzi ko rero ubushobora kwireba no kuri lisite y'itora ukanze itandatu ien urwego ugakurikiza amabwiriza niba wujuje cyangwa se urengeje imyaka 18 ihutire kwireba no kwiyandikisha ngo uzagire uruhare mu matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite azaba ku itariki ya 15 nyakanga uyu mwaka ku ba ari mu rwanda na tariki ya 1 nyakanga makumyabiri nine ku banyarwanda batuye mu mahangak okay. hanyuma <laughs> ugiango ibyo twaganiriyeho ni byinshi ariko ntabwo agaruka ku kintu cyitwa makoro yuko nta muntu n'umwe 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 ukwiriye gufata ibyo avuga ngo mubifate nkaho ari makoro wenda uri mu kurundugura cyangwa se uri kuvugagura no makoro ibyo bintu ni ipfunwe rikomeye cyane kandi nawe ryabigutera anywa ahongaho reka tuveyo rero ariko nyiri hariya erifashe muri sudani imitwe yombi iri gukubita nikoresheje indege n'ibibunda biremereye arayisefu n'ingabo za leta ku buryo abo mu ishami ry'umuryango w'ibibumbye ryita ku mpunzi ndetse n'iriya koordinasiyo n'ubundi umuryango w'ibibumbye barimo kwibaza bati se ni intambara yeru yari yatangiye ni ugukubitana gusa kugira ngo umwe ave mu nzira ni iki hari abati elfasheri muri darifuru y'amajyaruguru impande zombi ziri gukoresha indege z'intambara n'intwaro ziremereye imirwano iri kubera elfashel ikaba igeze mu mujyi rwagati no mu nkengero z'isoko rikuru ikaba imaze guhitana abasivile benshi cyane abandi benshi bagakomereka umuryango mpuzamahanga wita ku munsi n'abimukira watangaje imirwano yo kuwa cumi gicurasi yasize byibura abagera kuri magana inani mirongo itanu bataye ingo zabo abagera kuri makumyabiri na birindwi barimo abagore n'abana bahasize ubuzima abandi ijana na mirongo itatu barakomereka noneho ikintu kigoranye hari abantu bajyanwe kwa muganga kubitaho biragoye ko nta bikoresho nta n'amayero agira kwa muganga hano hari abantu bari kwambuka umugezi ntabwo niba uko ari bo bashaka guhungira muri cadi ariko indege zabarasiyemo ngo abandi bakabafata amiri bakabajugunya mu mazi birababaje ndekangira mbabwire ikintu kimwe aho niho muri bubonere hari ibintu bimwe byo gusenya ibihugu byari byarapanzwe iki nicyo kintu hari umudipulomate umwe w'umushinwa yari arimo abwira uwo ari vise perezida wa amerika witwa dcnyi aho avuga ati ibintu mwakoze ubwabyo biteye isoni ibi bihugu byose wibuke ko iyi porogaramu ari ibintu byakozwe na cia bishyirwa mu bikorwa mu gihe cya barakobama gusenya ibihugu gusa tu bigasigara biridisoga nayo izi ari ibihugu biri udashobora kumanaginga ko kugeza uno munsi wa none tubaze duhere ku rupfu mu kuvanaho leta ya ribiya ubwabyo byateje ibibazo bikomeye cyane esike ubundi butani aha nacyo kibazo uyu munsi wa none umuntu ashatse yakumva Putine n'abandi vodimiripurito uyu munsi wa none iyo demokarasi bazanye hariko ikintu cyitwa demokarasi ubwacyo mwuka byaramwe na human rights ni ibibazo buri muntu bakoresha aze politiko tuwe mwaka w'ishyu mani rayiti icyo ni ikintu gikomeye turumvikana ubu uyu munsi wa none iyo demokarasi da yaje gushyira hariya kujyana demokarasi ariko ubundi demokarasi bazana iherekejwe n'urupfu n'isasso na bombi iyo demokarasi ni bwoko rye demokarasi irimo urupfu furi waridi ubungubu wangirira ko izi ribiya furi ngo the free world ikibazo ni kimwe izi pipo ubwo ni isi yisanzuye ibi binabivuga izi pipo aba bantu baragiye barabanza bubaka poropaganda yabo bubaka media zo kubafasha icengeza amatwara ryo guharabika abantu ryo kubica ryo kubita dikiteti ryo kubita otokaratisi n'ibindi bitandukanye turumvikana barakugendeye bajyanye demokarasi demokarasi uuu no muri libiya ngaho mumbwire ari iriya demokarasi iriyo n'igitugu cakadafi wanapfuye urubyaro rwe bararufata narwo bararumara ubutabera wenda wenda ngo aburane umva iyo demokarasi ihitamo ubutabera buri diregite bwo kwica kuko wafashwe wafashwe bafite uburyo bwo kumwe kuko bari babizi amabanga bafitanye barabizi abo yagurije amafaranga abo yahaye amafaranga abo yakoze ibiki bati ni mu mwica izi ngo zizi bibi zigashyiraho n'urukiko ruzaburanisha abandi uyu munsi wa none ndabona uyu munya umuntu uyu mugenza cyaha kani umushinjacyaha mukuru afite ikibazo gikomeye ntabonye abasenateri babwira ati wowe uratinyuka kuvuga ko ushaka guta muri yombi netanyahu kandi ari gukora ibyaha muri rava ari gukora ibyaha muri palestiniyouze mwibuke harya yari umunyegambi fata ubensu bamubwira ngo nawe ngo bazamutse abandi mwibuke fata ubensu da avuga ku bibazo byabereye muri afganistani urabwira bati wowe so baratubwira ubutabera bakatubwira ibiki noeuaboaiyo gihe baramubwiye ngo ingabo za amerika zakoze ibyaha hanze y'amerika nizikurikiranwa zikurikiranirwa muri amerika urumva uwo butaberauati niwibeshwa zikurikirana nuko kuvanaho visa ikwemera kuza muri amerika weuaugango rero uyu munsi wanone ubwabyo biratwereka

birekana ko biregoranye nayo ukari kabaye buriya bitaza kuba generali sisi na komarishari afandumva abarezi nk'ubwanwa muntebe uriya mugabo yengera abanyamisiri b'inshuti zanjye benshi ujye ubabona bamwe bazi n'ahangana ibindi ariko sisi antuka bagize amahirwe kuko misiri yakabaye ni ioaeee sisi icihebe nikibaho iihebe babiha amazina ubundi se ibihebe bakweretse wase kugapfa bibi byihebe ariko iyo misiri tahita ibifata gutyo bishyira ahantu bari bamaze kubikoresha bagiye kut kut kutangira yimuntu aho nuri bubone nuri butinyire misiri iragenda igira amahirwe irarokotse

ubona mo hariya usangenda urebe amafaranga wikirigisi yashyize hanze birimo ibihugu bigomba kuzaba disitabule buriya ikindi kintu amahirwe akomeye cyane buriya Museveni umusevili nuko yarubatse igihugu kishingiye kuri sitoronga ideologi nawe yakabaye ari dizoruderi ni ukuvuga ngo hano

mubona agahinda katewe no gusenyuka kw'abasoviyete ni izi ngaruka tubona kuko mbere ntawari kutinyuka gukinirakinira mu bintu gutya isi iyobowe mu buryo bwa bayipora amakosa akomeye cyane n'amahirwe abanyamerika na wesite bagize yo kuyobora isi mu gihe abasoviyete bari barakutse amenyo baravunitse amavi bamaze kurinda imuka barabifata barabimisiyuzinga bakajya bafata ba banyarugomo uyu munsi wa none rero china is up russia is back india is up by the way umuntu utabona imfuranse y'ubuhinde ubu ngubu uboneka ipofu uyu munsi wa none rero nta bushobozi bagifite bwo kugaragura isoko bayishatse n'urugero rwa hafi buri faso mani ni beya bice byose impamvu ubona barimo gukina iturufu ya dabu sitandadi muri kongo ni ukubera bavuga bati noneho buriya kiseke aravuga ati noneho se na, na ifata akayiha abashinwa urumva bwa buntu buri ngaho bwo kutareba n'abaturage n'ibindi bakajya mu bintu biri aho ngaho baba banareba ariko si so usoro so. ikiriho ibyo nibyo nkubwira ubwo nibyo bintu bafashe by ja, ba byuzinga pawa disi de hayi tayimu kugira ngo yu peyi wati yu didi ese kenshi buriya ibi bihugu byo hirya mu burengerazuba za burkina faso za nigeri za marizo bavuga ngo zarasubijwe buriya mufurere iyo myumvire ya gikoroni urimo ukumbazamo uretse gato nta umuntu uwo ari we wese udashobora kugira selifu ditaminashoni ye agahitamo uwakorana nawe bishingiye ku nyungu ze iyo ze nabayoboye abo ayoboye sibyo waba ukiri umukoroni niba buri kariya faso itekereza yuko kwipakurura abafaransa igashaka kwishyira mu buhumyi mu biganza by'abarusiya ibyo nabyo yaba ari indwara ikomeye ariko babonaja wenda bo barabona birimo inyungu inyungu zabo nibo bagomba kuzidefinisa sepano niba babona yuko mu myaka bamaranye n'abafaransa icyo babonyemo ari urupfu no kugambanirwa kwa tomas sankara bikozwe na brezi compawure n'abandi bakabona yuko igihe kigeze manupulation ikibazo aba bantu badukora gikomeye uyu munsi dushobora kwicara mutabara tugashwana dupfa kumvuga icyongereza avuga igifaransa wumva icyo kintu indimi zitari izabasokora ubu ni ukuvuga ngo icyambere igihe kirageze kugira ngo tubohore imitekerereze yacu twumve ko nta n'umwe mwiza muri bo mu gihe hatubahirije inyungu zacu nta mwereka ibihugu bigiye gushya uranyu mbaze ubuvuga icyo kintu nta n'umwe uhari mwiza muri bo icyo icyakamaro nuwo tubona cyangwa se nuwo babona ujyanye n'inyungu zabo mu buryo buri wini buri wini wini ariko sova ngo twebwe rararara ngo twavugaga umuntu agatinyuka akagenda ngo ngo turi ngo igihugu cya mbere kivuge igifaransa embesire mwavuze igiswayi akomeza numvise iradiyo imwe ivuga igifaransa cyinshi ivuga ko ku munsi w'ejo hitwa uwa gatugu umurwa mukuru wa buroke faso na faso habaye ibirori bashyiraho amakamyo n'amabisi atunda abantu abazana kuri sitade nkuru mu ndirimbo bateraga babakikiriza barabati ugomba kuyobora imyaka ijana duwe romu uri umuntu twashakaga buroke na faso niwe uyaburaga mpanure uriya mwana uriya mwana atabaye ativanye mu ndorerwamo z'amaraso ya gisore aracyafite imyaka myinshi yo kugenda egisipiriyensi burya kuba umusore ushobora gukora amakosa menshi cyane binyuze n'uburyo imisemburo y'umubiri wabikora uyu ni umukuru w'igihugu imana imbabare zimwita umwana uriya mugabo hari ikintu agomba kumenya amenye yuko uyu munsi wa none aba agukomera amashyi ejo ni baza kugukomera bakubaha ku induru cyane urugero mwifatire kuri burezi kompawure bakoze umunsi mukuru w'ubwigenge buriya ururetse nka icyo kintu bakoze umunsi mukuru w'ubwigenge nawe ashyiramo amabizi atunda abaturage babazana mu murwa umunsi mukuru w'ubwigenge uba ati bukeye mu gitondo abo bantu yatunze bagiye ku ntego kwirukana bati umuntu wese uri mu biro abagezweho byanze bikubwira ati ngo ashaka uko mwiza uko politiki zikorwa mbere na mbere hari ikintu kimwe ugomba kwibaza ugomba kugira ibintu birumenya igihe abantu baguharaye n'igihe bazaguharara uko iyo umaze kumenya ibyo bintu bibiri rero ushakisha icyita rusange ku buryo utazaba vikitime yikuzo rikabije ntuzabina victime yo kurambirwa no kujya mu mitima y'abantu bakakubona nk'ikizira ariko rero icyo ngaruka aho ngicyo amakosa menshi ashobora gukorwa mbere na mbere bishingiye ku myaka no kwishuka bigaragara ko hari igihe kibaho iyo abantu bari muri situwesheni ofu hiroyizimu cyangwa se patiriyotizimu mu kuzamuka cyane cyane bishingiye kongera rejuvenation of patriotism mu bantu ibyo bibaho mm. ariko iyo udashoboye kubijera neza mu gihe gito cyane bigutera ibibazo bikomeye cyane ibyo reo bigusaba kugira abajyanama beza no kugira ideology ifatika no kugira tactics na sitarategi umunyapolitike mwiza ibyo bintu agomba kubyumva ariko mutabara buriya hari ikintu nk'ubuhereke igihe ntibwengeye kubwira ibihugu byihuse aba abanyepolitike buriya hari ikintu badakwiye kujya bishinga aya mashyi bakomerwa n'abaturage baba bari mu mwanya mwiza wo kuyakomerwa kubera ko nibo bari muri ofisi nteko uva mu wese uva mu wese ahinduka mubi uje ari mwiza byanze nk'uko bimeze nk'uko bigenda ufite matirite

urabyumva neza n'ibyo ugomba gukora mu gihe kizwi ukavuga uti disi isi tayime iyo ucunze nabi abanyapolitiki ikintu ubabwira ni kimwe nuko iyo birangiye nabi bifata inshuti zawe urubyaro rwawe evuri wani byaranambuka muri generishoni dati izi politiki kandi si iki gihe cyonyine kuko no guhera muri mu bihe by'abambe mu bihe by'abambere dasi aho witeze kankwereka ibindi bihugu bishobora gutana muri yombi kimwe kigatakindi muri yombi cyangwa bigatahana mu mitwe igihugu cyitwa niger n'igihugu cyitwa bene niger iri gushinja bene ko ishaka kuyiniga iyifungira ibyambu byayo kandi ku bw'amasezerano barumvikanye ko itazigera ifunga ibyo byambu kugira ngo inyuzemo peteroli ndetse n'ibindi bicuruzwa none bene ibyo yarabifunze niger nayo ifunga imipaka niger iri gusobanura ko muri bene harimo ibigo bitanu by'abamersenari bitorezwamo abagizi ba nabi bashaka kuzaza guhungabanya nigeria aho ngaho babikorana ibande ubucurabwenge bwawe bivuze ko iyo bigo ari iby'abafaransa byanze bikunze noneho leta yahariye muri bene yabihakanye ariko nigeria urugero bishimangira binyuze muri Premier minisitiri aravuga ati aba bashaka kuduhungabanyiriza umutekano kandi ntabwo tuzicara ngo dukururaze amaboko turebeye reka gutakaza ikuzo iniyame ntago ari ibintu byashimishije pari ariko ntabo ari ugutakaza ikuzo gusa ni ugutakaza ubuzima monfrer <laughs> muzajye muvuga ibintu uko bisa silive play murabyoroshya n <inaudible> ariblage ecout <inaudible> <Ekoot> bie ndakubwiza ukuri ubufaransa bwavanaga ureniyum inganite <inaudible> <inaudible> nyinshi muri nijeri ku buntu ni nko ku buntu ni nko ku buntu mo furere ndashaka ni ukuvuga ngo inganda z'ubufaransa zikora umuriro w'amashanyarazi zungukaga ingana iki abafaransa bungukaga iki mu kurya imitsi y'abanyanijeri ndetse bakanabasiga babayegisipoje kuri radiyashoni byo nabyita nk'ubucuruzi bw'ubugome mo furere ntabwo bitandukanye n'ibindi ubwo rero ibyo ni ikintu kiri aho ngaho icyo tukireba none se tutabeshya

ni ukuvuga ngo uyu munsi wa ndashaka nkubaze niki abafaransa bakora mu gihugu cyabo cyasimbura ibyo bayoreraga ubuntu santara afurika utageza ko bakivanayo ku buntu reka buriya makuru mu mwumve makuru ashobora no kugira ikibazo akajya n'ihungabana akagwa akagira sitoroke neza bakavuga ngo perezida yaguye <laughs> ariko tekereza ibihugu biga ariko zikubaho uh, mariramwirukanye nijeramwirukanye uh, burikina mwirukanye igihehe baramwirukanye ariko uzi uzi ya geste ariko uzi igihe cyose ari ukontrola ubukungu bw'ibindi bihugu bakwishyura n'umusoro musoro wo kubakoroniza hari geste iri bisikorojike biriya bihugu birimo gabona na bakoze uri bukaye inama ya hano eh. bakaza kuvuga ngo turashaka kujya muri komoni weri well. well. banajemo eh. biriya bintu uzi bivuze <tess> uyu munsi wa none yaba komoni weri se so yaba bikingiye cyane ishyigikiye yuko abanyafrika bamenya agaciro kabo iyi komoni maketi igatangira helide ibisigaye byo nta nbwo kuko nabyo ni aobivuga gutyo hari ibihugu nk'abafaransa bafataga ko ari izindi teritwari zabo harimo iyo a ariko iyo babonye ista bakwe noneohandiauntu batabifata nko bose bazima byose ko ari ibikoresho vya imperiolism n'ibindi icyo dusaba ni kimwe afurika ni ko muri maketi ibihari African Union imenye vario yivanemo ibintu byo kumera nk'icyatsi kiri hejuru y'amazi igihe wanywa umuyaga iyi miryango yacu ikomere izi ntambara badushoramo z'ubugoryi zive mu nzira tugire abanyapolitike bari ideologikeli sitoronge izo ntizaba mu nzira tuzazirwanya uretse gato tugire abanyapolitike bafite bafite spri yo kumva ko afurika ubwayo n'abayituye bababaye ibe bihagije noneho ari igihe cyo kumva yuko ari bo bagomba gukorera mu bumwe mu nyungu n'ibindi nk'ibyo ibisigaye byose p uwo bibabaje <coughs> ajye muri ayisisi kundega uzi ko ibyo birori nk'ubwiye byabereye burukina bari bafite amabendera y'igihugu <laughs> <laughs> cyabo <coughs> ariko nay'uburusiya ibingibi ibyo ntubitindeho ibi ni nk'umujinya ibi ni agahinda birakugaragaza yuko bereka abariya bantu ko babahemukiye kandi ndi barahemutse iyo baza kwiba nibura bagashyiramo n'akantu ko kwekiribura wenda bakiba nka mirongo ine mirongo itandatu ikagaruka bakabalansinga ibi n'ibyo ari byo bivangururika tubihemureho urabyumva neza tubereke yuko baduhemukiye noneho tubababaze buriya ijambo rimwe ibi ni nk'umugore kuguca inyuma akaguca inyuma ku mushuti wawe magara cyangwa ku mwanzi wawe ukomeye dufate urugero nk'umugore wawe ukaba ufite nk'umuntu wagufungishije mufitanye urwango umugore yarangiza akagenda akamubyaraho n'umwana ni ukuvuga ngo aba kubabaje defwa biriya barabikora mu rwego rwo kujya kandi koko bifite umusaruro w'isayikorogiko kuko iyo urebye makoro n'imbwirwaruhameze uramutse ugasanga ari disoliyatidi None utekeza ko Rusiya sibiye bibwo ari cyo buzayimara ibibunda. Oh, oh, nabagwe yuko niba bibigoryi I'm to say nah, so niba, niba bibigoryi bakumva yuko bahungiye ubwayi mu kigunda. Ariko niba baba bahanga bakavuga tu Rusiya buzadu buzaza wenda bwo bakinganda hano buzadufasha muri ibyo ngibyo byose kuko bafite byinshi byose birangiriye

zemurinda rwose ntiturebe n'abaraducika pe bamujyanye hejuru y'ikamyo atitira bamujyanye ku kigo nderabuzima ahubwo bose ntihatagira igikorwa twese turashiriraho abantu bose bajyanye kwa muganga ngo babasanzemo malariya nimamu ni ukuri ushatse kuvuga ngo tuzajye tuzana inzitiramibu mu kazi hano mu birombe yebora inzitiramibu se wowe uyoboye ko ari iyo kuryamamo mu rugo nk'abantu dukora hano mu birombe twagombye kugira ubundi buryo bwo kwirinda ntibabitubwiye reba ibi bizenga biri hano si mwarimu ibabwira ngo tubisiba ntimwananiye tugomba kwambara ahantu hose tukahapfuka ku buryo umubu ukwirakwiza malariya utagomba kuturuma hari n'umuti wo kwisiga uwo muti ntimuwuze twagombye kubisiga ahantu hose ku buryo umubu ukwirakwiza malariya utagomba kuturuma ibyo byose ntimubizi aha ari ku bundi bwose umuti wa tubese wa mugari uko bawutwibukije ni ku imana n'amasogwa ubivuza ntabwo ari ibyo bwose mureke ariyo ngo babavane kugira ngo tubashe kwirinda malariya ni udukura mu kirombe mureke twiyandayande nituva hano mu kazi buri wese anyura kuri farumasi agura umuti wo kwisiga kugira ngo atazarumwa n'ubukwirakwiza malariya nyamara ako kantu ni nyamibwe amasuku apfukamuha amashyi n'inkongi y'umwari bantu mukora mu birombe guhora murwara malariya ni kimwe mu bibabuza gukora bikabadindiza ntimutere imbere bityo rero muragirwa inama zo gukomeza ingamba zo kwirinda malariya mukora isuku bihoraho aho mukorera mukuraho icyo ari cyo cyose cyabindiriye kororoka k'umubu ukwirakwiza malariya mukomeze kandi izindi ngamba z'ubwirinzi nko kwambara imyenda ibafubika ahantu hose harumwa n'umubu ndetse muzirikana iteka kwisiga umuti utuma mutarumwa n'umubo kwirakwiza malariya ukimara kubona kimwe mu bimenyetso bya malariya nk'umuriro gucika intege kubabara umutwe kugira ikizibakanwa no kuruka ihutire kugana umujyanama w'ubuzima cyangwa ivuriro rikwegereye wivuze hakiri kare bityo ukirevuba ubutumwa mu na rwanda njo forum on hiv aid and health promotion ku bufatanye narabcu Kung...